mpatia koza nanje numiwepe. Usikuwa gatogo ya radu pfanye neza. Ahubwo sewe, Chris, tena makuru yako nijize mubona. Umva, ndaje nkubwire. Ariko se ubundi, unywa inzoga zirakunywa ubigenze ute? Ko wibagirwa cyane, bimeze bite? Je ne sais pas si tu es un homme. Gato, sohokere gandabizi kurimo. Ibyo wigira byose sohoka. Ahubwo ushakaza tukaba tubivugana. Sohoka, sohoka. Uyu munsi nibwo ari bubone koko neza pituwari we. Ntabwo yaranze. Kuri kwambara kusa gucyo ndagweruka koga izo ngweto zawe zaciri madamu ajya baracyazambara ingweto zanje izi njewe mba nabemeje isanire yose nuko mutemeraga ariko buretse nzabemetse mu munsi nigumwe ahubwo umva mubwire ziko ngubonye nana gushakaga ndakore kunyejera ndonesha umutwe nawe iki gitondo amakuru kuri ni meza waroje kugasanire ego
yewe umva nkubwire Jupiter nari naragowe rwose Gatogo Gatogo nakubonye urimo ngwino hano ndagushaka ngwino tuvugane rwose akiri nakare mu maguru mashya sohoka sohoka ariko nta magambo menshi nta mwaramutse nta byindi by'injuka ibihumbi byanjye 20 uko naguhose yose yuzuye musanze turimo kuyashaka nago turayabona ngo iki ongera umbwire neza mu gutwi imbyumve neza ngo iki ni ukuri ku Imana ngewe ni uko utazi ibyambaye buriya tukimara gutandukana nagize ibibazo umukobwa ngerekaho inda njya mu kuburana baransinda mpita njya mu bitaro banshyiraho bomboni nari mpfuye birangiye kandi niko bene wacu bafite ibibazo by'imyenda ya banki mbese ibibazo gusa umva mbese utangiye za njuga zawe si ubwa mbere abonye narakaye ndagira ngo ubare amafaranga yanjye neza uko naguhe na bya bindi by'injuganeraga ngo urongeraho bireke mpereza 20 numva nkubwire sibyo Peter ngiye uranze rwose n'abantu bose barabizi nge nta muntu njya nambura pe n'izina ry'Imana nta muntu ndanambura sinzi impamvu ibibazo ari ngiye byahisemo kuba ari ngiye bigwirira buri gihe ariko reka nkubwire buriya ngo ukorora acira abagabanye reka ngiye nkwereka kujya nkwereka ko mfite n'ubushake bwo kukwishyura izina sengusa sibyo ubu hasigaye 9500 nandi ndaza kuyakurebera mu minsi iri imbere ntago bigera bonane nta yaguhaye ubu ngubu yumereze 5000 niyo nagwaye mereze ibihumbi byanjye 20 Uri fatukazana rero abakobwa hano ubwo rero waruzi ko nabyibagiwe nyine mabuja nyine twari mwarimu aryoshe urumva nange mita mu mukobwa amagara tukundana tukasutuka konsoma kunzoga mba mu maye aitasinda aitahiri amenache ndi nakoze na bindi byabaye mbese kwitangura ninde sikubwiye ko hari ikintu cyabaye umva nkubwire ndakwiyamye kuzara abakobwa hano ndakwiyamye unyumve neza Kiracyana nta byagatogo hano ndabarira Peter wibuka icyakuzanya sibyo wibuka icyakuzanya ibyo kiracyana byo kwirebeshwa ayo masa tukwiye genda yatereka byanga ahagarara reka nkubwire sibyo ndakubwiye ngo icyana cyanjye kihorere ntuzi ikintu kintu ukuntu umuntu yaje hano ntuzi misiyo ndiho niba iki byose mbahorondekera umwana none sa Alphonse ntuzi rero Alphonse hano urumva uriya ni wa mucyaro bara nabandi babandi bo mu mago nyine umuntu aba yibikiye ninjye gushaka niwe nzashaka nyine ufite umutima nawe uyu nguyu nuwo mu mugi nyine wo kurya ubuzima nyine ntutushe urumva none ndabona ku cyana cyawe wakatse cyane banasizoye mukomeyeho ariko nanjye wanyibukije cyanzanye noneho itumereza 2020 cyangwa nkuraburize cyashwe gatoya rwose uva twumvikana nyine urumva sibyo hajya ndaguze wa musheri wanje bitaga gatogo mwaje Kigali ndamuzi wandi waje mu munsi ndamuzi yewe mbengize gucya mvashe kibisi ngiye kumusura yemwe amba karibu amba nibiryo ndajya ngize ngo ndashaka kwihagarika arambakanira ndagombishaka ngabo nari kundunurira amaso njewe ndumirwa ngabo nari kundeba nk'igisambo sesheri wanje yabaye iki agiye hanze mbe mbonye ibindu by'ibipuridanse ibipuridanse subizi ndabizi ibipuridanse nyine bya bindi bikoraga ibindu bibi by'ibishitani ndabizi biri koko mwaka bijara singize ngo ndamubajije ndabaza sheri ibindu ni ibiki ndako mbizi ambindura injiji aranzaza iki bikini ndumigwa ariko buriya sheri wanje kuva kera kwari inshuti ku ishuri
ariko ndaje hano njiri inama njewe naramwitegereje mbona yabaye undi mundu yabaye undi mundu pe ntago ntaga kenshaka ngambere njiri inama ntago buriya asigaye anca inyuma nese wowe urumva wabigenze ute ahubwo reka ngugire inama kwa muganda wowe genda uje Kigali urumva nzubireyo uzubireyo ugende nugerayo iyo tikese nk'umuntu uje kumusura ngasheriwe wikingirane mu nzu wange gusohoka bibamba wigira ingare ubibamba ego nakugira ati Chéri so kutaye uti sinjene sinjene mbaka mbaka ngumera ukagoma mbaka akugurira utemuga ati nzanira igitenge naho ni wanga bya bikobwa by'ibisireye kwine ufite ibibono bidetera bidetera biramugutwara ndago nshaka kumvaga magambo ndago nyashaka bandusha kubwiza bandusha kureba neza bandusha gutunira Chéri wanje Reka nkwereka ngiye kubikugiramo gutyo mu guteretere mu guhereze umushake mu byarabana abo umugore wawe mukore ubukwe pi ngiye ndabigukorera none kubwiyo mpamvu uzahita ubagarisha ndone ntari ngiye makota arambe ariko nawe vento uraziheba oya aya gatogo afani sauce saya wabundi okay ngutse nanjye kindi niba koko uko nguko ngereka n'icyo ndi kuvugishwa kubera uriya mwana niba koko uriya mwana uri bo mume veni nanjye ndaziheba erega nta n'ikibazo erega njye nawe nta nubwo twangana byari byapfuye kare nyine wowe wabonaga nigirishijwe mujye ziriya ni za filime nagendeye za bateretera sibyo ajyeho umutware umurongore abo umugore wawe mubane pi urumva ngenda berwa icyo bisaba nta kindi ibi bintu ntago ari byo guhubukira ngembana nawe ndamuzi imico ye bisaba kugenda gahoro ku buryo bizadusaba nk'amezi ajya atatu none amezi atatu nshaka guhubuka none reka nkwereke ngira ibyumweru Ani hanganye nako nanjye nagize reka twese na ukunguka nanjye mwunguka none se reka kumwe nawe ni kwiye ntabwo ariko ndi hanganye ariko rigura bizi nawe uko ibintu bimeze uri murabyangiza pe cyokora reka nkwereke Peter reka dufate ukwezi kumwe n'igice sibyo none ni kugera tujye dukora njyanama twicare nk'uko inama ya ministeri iterana twemeze niba twongeza iminsi bitewe n'uko bihagaze niba ushaka ko twumvikana rero neza igacamo gutya basigira kumwe n'icyumweru
n'icyumweru ndaba nihanganye nanjye nakunangiza rwose giye buriya nuko utamenyereye ngiye buriya mvugira hamwe nuko nguko ngiye ni kuriya ariko byo ndabize kuba kera wavuze bavuze rwose ni kuriya pe aho wundi se wamfura we ubwo kumwe ni igice kumwe ni igice rwose nihanganye okay reka tubyemezanye turabyemezanyije ariko nange erige ntundakare oya nari n'umusaza n'ese nge narakara kwe nirakaje nigirishije za ruburi wagize ubwo nari nakubonye nagukanze nago nkwanga subizi ko ni wenshi ti yanjye magara nigirira nago nkwanga ahubwo merekeza nahubwo diru ni gahunda ndabi naho biri ari byose nagiraga ahubwo thanks aza nze fate nazo nze kenyereho Voilà. Noneho sinji hamagara Alfonso na wanje umuturanye abaye umuturanye